Mwarakoze kandi mwahisemo neza. Abakoze subscribe kuri YouTube channel Umwarimu Patrick, ndabashimira. Kandi nawe niba utarayikora, wakanda subscribe kugira tujye dukomeza tubane mu biganiro byacu bya buri munsi. Uyu munsi rero kuri iyi channel Umwarimu Patrick tugiye kuganira ku baruwa yo muri GS Gasave isohotse muri iki gitondo, kugira ngo turebe ese ibi hari aho byageze uburezi cyangwa se harimo kubangamira abarezi. Turifashisha ibaruwa yanditswe n'umuyobozi w'ikigo cya GS Gasave, ifite umutwe ugira ngo "Amabwiriza agenga abarezi n'abakozi bakorera muri GS Gasave". Umurezi ukorera muri GS Gasave Adventist agomba kuba ashoboye kandi ashobotse kugira ngo atange uburezi n'uburere bifite ireme, agaharanira kuba intangarugero cyangwa se mu ibyo twita role model mu ndimi z'amahanga ku banyeshuri yigisha no muri sosiyete imukikije. Ku bw'ibyo, abagize komite y'inteko y'ishuri bamaze kungurana ibitekerezo ku byifuzo n'imyitwarire ikwiye kuranga abarezi byatanzwe n'ababyeyi, barasaba umurezi n'umukozi wese kwirinda ibi bikurikira: Icya mbere, birabujijwe kwambara imyambaro y'urukozasoni mu kigo. Ubwo harimo mini-jupe, pocket down, amacupa mu conduit, amapantaro ku gitsina gore, imyenda ibonerana. Kabiri, birabujijwe gucatinga mu ishuri mu gihe uri kwigisha. Ibwiriza rya gatatu riravuga ngo birabujijwe kwicara mu ishuri muri babiri. Ibwiriza rya kane, birabujijwe kurema udutsiko mu kigo. Ibwiriza rya gatanu, birabujijwe kwambara écouteurs mu gihe uri mu ishuri. Ibwiriza rya gatandatu, birabujijwe kuvugira kuri telefone igihe kirekire mu gihe ufite amasomo uri kwigisha. Ibwiriza rya karindwi, birabujijwe kwambara ibirango by'amadini mu gihe uri mu kigo. Ibwiriza rya munani, birabujijwe kwitukuza no gusiga irangi iminwa n'inzara. Ibwiriza rya cyenda, birabujijwe kwambara imikufi n'ibikomo. Ibwiriza rya 10, kwirinda ubusinzi n'ubusambanyi n'indi myitwarire mibi igayisha umurezi. Hasi bashyiraho icyitonderwa: hagize amakosa agaragara ku murezi atavuzwe muri aya mabwiriza, uwo murezi ahanwa hashingiwe ku mabwiriza n'amategeko agenga uburezi. Byemejwe n'inama rusange y'ababyeyi barerera muri GS Gasave ku wa 27/11/2024, bishyirwaho umukono na komite y'ababyeyi, bose barasinya, umuyobozi w'ikigo atera kashe. Turibaza ese ibi hari aho bizageza uburezi cyangwa harimo kubangamira abarezi? Niba warakoze subscribe kuri YouTube channel, turagushimiye. Kandi niba utarayikora, yikore nawe ube muri uyu mubare tugiye kugeraho ku 1000. Murakoze, tuzajya dukomeza kubana mu biganiro byacu by'ubutaha.